Ngahe nkoze ku mukuru w'ururimi rwawe. Aya ngaya ni angahe? 30. 70 wampe kuri phone. 70 ndakenya guhereza kuri telefone. Amafaranga yanjye nkayabura, nzakujyana no mu bapfumu. Mikono ji, mpereza amafaranga yanjye. Asa ubu turutse ko. Mpereza amafaranga yanjye. Wowe ndakuguza amafaranga ukaza gutereka indaya wowe. Inde ndaya wa kagabo? Wewe. Inde ndaya? Attention. Toka wewe. Nkabukubita ivide mu mutwe wowe. Uranguze ibihumbi byanjye ngo ugiye kubaka inzu, kuba ugiye gutereka indaya hano. Waretse nkazagwa ku cyumweru gitaha. Gahabwa ivu n'uburozi. Mpereza amafaranga yanjye vuba vuba. Mpereza amafaranga yanjye ngo ziba. Ndakubwiye ngo reka nyaguhe, ariko tubyumvikane, amafaranga yanjye nutayampereza uzaca uwambaye. Ndakwemera, uri inshuti nziza kabisa. Iby'ubucuti bivanemo. Nguze amafaranga, ugomba kuyama. Iby'ubucuti Nyuma y'ibyumweru 2 urahita uyabona yose yuzuye, inoti 100,000. Kanyabare, kanyabare, mba nguhaye mfite ahangaha. Andi uhita wampa kuri Andi phone. Ndaguha kuri phone. Kuri phone ni mabi, ari igikapu. Itonde nyabare. Aya ni angahe? Nkoze ku mukuru w'ururimi rwawe. Aya ngaya ni angahe? 30. 70 wampe kuri phone. 70 ndakenya guhereza kuri telefone. Amafaranga yanjye nkayabura, nzakujyana no mu bapfumu. Wamara ntabwo yabura. Ururimi rwawe wagira ngo ndiye mwinshira. Ndakurahiye, uje muri telefone yanjye kizima. Ihangane. Kizima. Ahantu nakozaga ku rurimi rwawe wagira ngo nakozaga mu rw'inshira koko. Ihangane, nta kundi. Nimero yawe ndayifite. Wagira inshuti yagira wowe. 70. Nanirukatse muri za mbwa ngo ni za rive n'inzu zikamwa ngo nta n'ikintu zifite, ariko wasanga hari n'ubugegera bayanyimaga bayafite. Wabibonye? Uri inshuti nziza kabisa. Amafaranga yanjye nkazayabura, Oya, kagira umugore. uzitegura kubura Kagira umuryango wawe wose. Kagire n'inka. Nziba. Urakoze cyane. Urayanywera. Reka, ntabyo kuyanywera. Saba abakiriya kuko ko bataza hakiri kare. Rero chérie. Alo, Umeze neza? Meze neza se? Aha, ubwo umeze neza ni sawa. Si umaze iminsi umbwira ngo urashaka ko ngusohokana? Byatari chérie, ndi gushaka ko nsohokana. Buno nakoze ikiraka, subizi ko nizi ibintu bya kompiyuta, bampaye miliyoni 5. Urumva, ngwino tugende kuri ka kabari kitwa Umukindo Swazi, niwe uransanga buno, ndi mu nzira nganayo. Uze nkugurire inkoko, nkugurire icyo kunywa ushaka, ubone turangize tunidagadure. Se ubyumva se? Yararashize n'igihe. Uvuye mu rugo? Eh, hariya sha. Wow, baby, tebuka. Njyewe ngiye guhita nkaraba vuba vuba. Sibyo? Ngo nibuke kandi njye ndimo nderekeza, ahubwo yo banguka. Nyine wowe gerayo unyegereze ndaje. Sibyo, baby? Aho ni sawa sha. Sawa. Nkopira umuntu afite amafaranga menshi no gukopa na aba yumva bimugora. Ariko chérie, uyu munsi ubanza bakagwiriye. Miliyoni 5 njyewe baranzi hose. Urakoze, baby. Ubwo ndaje, ndaje. Sawa, urimo uravuga cyane nkagira icyaka, reka nkukupe. Nabundi chérie, si ureba ahangaha ngiye kubagurira inzoga, ahagura amuseriveri ko arimo aratinzara. Ariko pepi, murumuna wawe ni mwiza. Sereve, sereve, iwacu rega, iwacu babyara neza. Muri inyambo. Sereve. Koko. Nasa nuko batinda. Amafiriti, ibintu byose no mugiye kurya, njye narikiriye munywa. Umukire. N'ukuntu umeze n'ukuntu usa byonyine. Shaka kabisa, biragaragara ko ufite Ni amafaranga. ukurya inkoko indi iziritse. Biragaragara ko ufite amafaranga kabisa. Seriveri wa mukaritasi. Mwari mwambuze ariko. Kuba wagiye ugatinda. Pfundura sha izo nzu. Hera kuri kino kimitsingi, yewe uriya nkunda inini, nizo ziba zimeze neza cyane. Witaka cyane, banza upfundure sha. Umuntu afite icyaka uri muri ibyo. Umupfundura gake. Iyi fanta. Zana n'akandi gafanta hariya, ndashaka nanjye kunywa no ku gafanta. Ariko banza Akira upfundure. wifundure ntacyo. Uzana agafanta nanjye. Oya. Ndanywa fanta. We nta bya fanta wowe. Ndanywa fanta, ntabwo nshaka inzoga uno munsi. Sawa. Nanywa ndayinywa nyuma, ariko nubanje kunywa fanta. Kuko mbona mudafite morale, mbona amafaranga mfite ubu murayaryara, ko mbona nta morale mufite. Morale iraza, morale iraza. Amafaranga mfite ni menshi n'ubutaka bufite bw'inyweri. Afite amafaranga, chéri. Ntabwo ashaka gutanga cheers kuri fanta. Noneho ubu bino bintu uzi ukuntu bimeze, babyita ngo kurya ihene indi iziritse. Ndanywa nishaka sindi. Ese sister, ko usanzwe winywera wawe ukinywera? Uyeka mbazemo fanta, tuba mfite ibihango. Ese chéri, ba tuzajya muri trip i Rubavu ryari? Umushumu muryohe. Trip se vuba aha ngaha, mbabara muri weekend tuzagenda, sibyo? Weekend ni ukumanuka. Ese murumuna wawe, umva hano nkubwire. Ariko nawe two kuguhisha ubu mu kanya nitugenda hariya mu cyumba, we biragenda gute? Ura nta kibazo, sinibwo murasanga. Cyangwa turaza kuguhamagara nk'umujama nyine? Uze sura mureka. Nta kibazo. Izo mbwa zimwe zaguhamagara se? Reka nanjye gera nshaka ko impamagara. Kupa izo ni mayibobo. Ndi kumwe n'umugabo wanjye, cheers baby. Cheers sweetie. Sinakubwiye ko mfite chéri urenze? Utazancapura, ndakuzi gapapu zawe. Ni bogari. Ese ko nta wakuruta, humura ntabwo yanjyana. Umuchéri w'umukire. Uri usuka nabi, arasurufura, usuka neza. Ninywere. Seriveri sha, nanjye nze nagafanta. Uri kunywa nk'impunzi. Ka ninywere, mba ndi kumwe n'umugabo wanjye afite amafaranga sha. Uri kunywa nk'impunzi. Mikono G, mpereza amafaranga yawe. Asurute turutse ko. Mpereza amafaranga yanjye wowe. Wowe ndakuguza amafaranga ukaza gutereka indaya wowe. Inde ndaya wa kagabo? Wewe. Inde ndaya? Attention, ntababwira. Toka wewe. Nkagukubita ivide mu mutwe wowe. Uranguze ibihumbi byanjye ngo ugiye kubaka inzu, kuba ugiye gutereka indaya hano. Waretse nkazagwa ku cyumweru gitaha. Gahabwa ivu n'uburozi. Mpereza amafaranga yanjye vuba vuba. Mpereza amafaranga yanjye ngo ziba. Nkagukura amenyo. Nagukuramo amenyo wowe. Aho umuntu aba yakorera amafaranga Nta soni ntabwo wowe. ziba wowe. Ntakwambura ubusa wowe. Nakwambura ubusa imyoya kwanika ku gasozi. Wambura ndetse wambura. Uraza kudushinga hejuru. Mpereza amafaranga yanjye cyangwa nkubite umuntu ivide mu mutwe nkumene. Wowe uranguza amafaranga ngo ugiye kubaka inzu, kuba ugiye kugura za maraya. Y'abantu uri kagabo nyabaki. Ngo uhagaze hejuru, Tuve wowe, hejuru. ngo uhagaze hejuru. Nari nishimye hejuru. nzi ko ngiye kuba nganira na chéri wanjye. Chéri wawe uhese. Umva rero wa mukobwa, nimba munakundana. Inde si. Nimba munakundana, umenye ko iyo ari ingegera. Iyi ni ingegera kwijama, kwijama. Ndakaza ariko. Njye namukubita ivide. Mpereza amafaranga Chéri yanjye. njye mbwira su. Mpereza amafaranga yanjye. Va hano hejuru yacu. Va Mpereza hejuru amafaranga yacu. yanjye. Nyine va hejuru yacu. Mpereza amafaranga yanjye. Wakwicara. Saka akantu kareshya n'impyiko Kwanza yo muri ndafata kamenya. telefone. Uzayibona inyishu amafaranga. Iyo telefone ni yanjye wa kagabo. Wa Umva chéri, njye nta mikino njya ngira, uranyishyura telefone yanjye, urayigura. Urayigura. Njye ntabwo nabyemera. Ibyo Agira telefone igura angahe? Ibyo upfa n'akariya kagabo ntabwo mbizi. Igura angahe iriya telefone? Ah no, njye nta mikino njya Nyine igura ngira. angahe, mbwira umubare amafaranga. Iriya telefone nayiguze 120,000. Reka turaza kureba wowe. Nabyo kumbwira ngo turareba izi umva njyewe izi nzoga Bose bimeze nazimenagura. Ni sa serive. Ese ko mbona abakobwa bawe mbona barimo barakubita amavide yanjye hasi? Ihangane. Eh? Ihangane. Ishyura 150,000. 150 buno kano kanya yarageze. Mana nyagasani. Harya ngaha petit Mützig cyangwa Mützig nini mwigurisha ngahe? 3,500. Inkoko ko arya twa ni inkoko ebyiri. Mwariye inkoko enye. Bita ingwije ngo ni ijana nangahe? Byarangiye n'ubundi byarangiye. Urampereza amafaranga 150,000. 150 nabona. Mfite 30,000. Unyumvire. Ni 30,000 mfite. Reka nkubwire sibyo udatuma njye ntwana nawe. Ubugabo bwiyemera. Mpita nkusekurira ahangaha imbere y'abakobwa bawe. Nese ndabyoroshya gute? Shyira hano 150,000 Se ni iki mwankwereye. ubundi cyabaye? Ataha. Ninde Njya yapfuye kuyahiga hano? nkaza- Njye ndimo ndishyuza kuko ngiye gutaha sibyo? Ngiye gukinga. Nkumezere amafaranga yanjye. Se Wowe ntabwo ntabwo wakwitonda tukabanza tukanywa. Eh? Ariko Ntabwo njye watwitondesha. Reka ngureze 30. Nyine nabanza nyishyure. Reka ngushyire 30 kuri telefone. Baby, nta mafaranga ufite? Kuri telefone rero 30. Uyu ntiyavugaga ngo tunywe Ngangahe? n'igihugu da. Zana hano telefone, zana hano telefone. Nyine ushaka iki? Njye nabaga nawe twabatirishije kumbe nta butisimu bwabaye. Sha ndabinywa pe, ndabinywa nimushaka mu Njye nakubwiye ngo ishyura 150 cyangwa ino telefone yawe nyitware sibyo? Ikindi ndagukuramo n'umupira kuko ino telefone ntabwo yagura igiti. Ntabwo irushyirwa bino. Ntabwo byishyuye. Wemereze iyo telefone bano bakobwa bagiye kunguriza 120. 120 hejuru ya telefone yanjye batwaye. Ese ko watubwiye ko uje kutugura twe tujye kwigura. Kwanza reka mbabwire sibyo? Wewe nta makuru ufite, njye ntabwo njya nkina. Sibaho ngaho nawe. Nawe ziba wowe ushinzwe iki? Ushinzwe iki? Njyewe ndi nyiri kabari. Uri Ahubwo ino telefone ntabwo yanyishyura. Umuntu yanabimenagura kandi umuntu akigendera. Rega nta n'isoni. Kuramo izo nkweto. Kuramo vuba. Kuramo. Kuramo. Kuramo vuba vuba. Turiyaguha basi bareka turiyaguha. Chéri, ibi ni ibiki? Uremeye ko Kuramo.